se sentido no combo de menyere yengi desire cyangwa se deso steak aha nuko twabibabwiye rero twaguye ibikorwa ari nayo mpamvu turimo dushishikariza urubyiruko cyangwa se nabandi bose babyifuza gukora ikintu cya internship cyangwa se training bakaza tugafatanya mu bikorwa twagiye dukora harimo wedding gufotora ubukwe nkuko mubibona uyu munsi turi mu gikorwa cyo gukora ubukwe twagiye dukora ibintu bitandukanye amakwe amapari cyangwa se ama wedding videos aho tugenda tubazanira ibintu bigiye bitandukanye byiza rero kandi turabizi yuko mudukurikira niyo mpamvu n'umuntu wese wumva ashaka gukora ubukwe aho waba uri hose ushobora kuduhamagara kuri 512-571-9853 hanyuma ukabasha kubukinga ubukwe bwawe hakiri kare kugira ngo utaza kugira ikibazo cy'aba cameraman tuba dufite na sonorisation dufite aba DJ bakomeye dufite ibintu byinshi byinshi cyane nk'ubu ngubu tuba dufite aba cameraman aba video shooters barimo babahari ba Japi director abantu benshi benshi cyane aho ushobora gukora ubukwe bwawe dushobora gukorera ubukwe waba uri mu Rwanda aho dukorana na Umbrella Cinema bashobora gukorera ubukwe nabo dushobora gukorera ubukwe uri hano muri hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibintu byiza cyane byinshi cyane nkuko mugenda mubibona tugenda dukora ubukwe ahantu hagiye hatandukanye nakagaruka rero turi kumwe ariko tubashishikariza gukomeza gusubscribinga kuri Precision TV aho ushobora kuvuga uti let me just subscribe cyangwa se ukalikinga Facebook page yacu aho ushobora kwandika Precision TV hanyuma ukabasha gukurikirana ibiganiro byose bya Precision TV.